baza umugabo wawe cyangwa umugore wawe. How kind do you find it? Ni gute ubona ineza yanjye kuri wowe? Ask your children. Baza abana bawe. Ask your siblings. Ubaze abo muvukana. Do you find me really kind towards you? Mubona ndu umugwaneza kuri mwe. Whatever they will tell you, take it serious. Icyo bakubwira uzagifate nk'aho. Because those are the people who see you all the time. Kuko abo ni abantu bakwegereye bakubona buri munsi. And when they welcome you all at this moment. Turabakiriye mwese muri uyu mwanya. Today we have a special topic that we're going to discuss. Uyu munsi tugiye kuganira ku magambo adasanzwe. It's a topic that each one wants to receive from his colleague, his friend, his family members. Ana magambo buri wese akeneye kuba yakura mu muntu w'inshuti ye, umuvandimwe, umuntu mu muryango, ibintu nk'ibyo. We are going to discuss on a topic rate the two being kind. Kindness. Tugiye kuganira ku ijambo rivuga kugira neza cyangwa se kuba umuntu mwiza. When we are in our families or at work or in school, at marketplace, we need to be received with kindness. Iyo turi mu miryango yacu, ku ishuri se, cyangwa se aho dukorera, buri muntu wese yumva yifuza kugirirwa neza. And people that we meet in those environments as well want to see kindness in us. Kandi n'abantu tuba turi kumwe aho hantu hose tumaze kuvuga, baba bifuza kubona ineza iva muri twebwe. Unfortunately, most of the time, people are criticized of being rude or unkind. Ikibabaje abantu nyine bakritikwa ko atari batavuga neza, ari babi, batagira ubugwaneza. And in our families also, you find many roots of unkindness growing among children, between couples, among couples and so on. Kandi no mu miryango yacu tubona ko ineza idahari, ntabwo ibibwa mu bana, ntibibwa mu bashakanye, nta neza iri mu miryango ya benshi. That's why we see many conflict, many divorces, and many children who leave their home and go to live alone because they missed kindness in their parents. Niyo mpamvu tubona imiryango isenyuka, ukabona abana barava mu ngo zabo barazihunga, abashakanye bagatandukana, nuko haba habuze ubugwaneza hagati y'abashakanye, habuze ubugwaneza muri iki gihe hagati y'ababyeyi n'abana. Now let's go deep in this word. We are going to see what the Bible says about this word of kindness, and also we are going to look to what we can do to be kind, and what the kindness means in the eyes of the world and in the eyes of God at the same time. Reka noneho tujye mu indani turebe kuri iri jambo ubugwaneza, kugwa neza, turebe icyo Bibiliya irivugaho, turebe icyo ubugwaneza Bibiliya ibuvugaho ku Mana, ku bantu, hagati y'abantu n'abandi. Let's first start with the definition of this word. Reka dutangirire ku gisobanuro cy'iri jambo. The word kindness means a sincere and voluntary use of one's time. Kugwa neza cyangwa si neza ni ugukoresha ukuri kutaryarya n'ubushake mu gihe ukoresha umwanya, your talent, impano zawe, your kind words, amagambo yawe meza, your resources, ubutunzi bwawe, to better the lives of others. Kugira ngo abandi ndetse nawe ubwawe mugire ubuzima bwiza. And the world through genuine act of love. Ibyo ukabikora binyuze mu bikorwa by'urukundo. Compassion. Urukundo rutaryarya. Generosity and service. Rwuzuye impuhwe, ubuntu no gufasha. Really, this word is packed. Iyi definition, ubu busobanuro ni nk'aho bwuzuye. It's packed with meanings and with the other words as well.
We see that you show kindness when you accepted to use your time. To save, to cherish, to give service. And also you show kindness when you use your talents and your nice word to encourage people to come to help people. Kandi werekana ubwo bugwaneza bwawe nuko kugira neza kwawe iyo ufasha abandi ubishaka ugatanga igihe cyawe kandi ugakoresha amagambo meza y'ubugwaneza. And also you use or you show kindness when you use your resources to make the lives of other people better. You make the people smile, you make the people feeling well in them, in their bodies or in their emotional situation. Ikindi kandi werekana ubugwaneza iyo ufashe ubutunzi bwawe ukabukoresha ku bandi. Werekana ubugwaneza iyo hari abantu wifuza ko baseka ugatuma baseka ugatuma bishima, ubwo ni ubugwaneza ni neza uburi kwerekana. Unfortunately, and this is what we see in all the time in our homes, in our schools, in everywhere we are, we tend to use kindness when we are before cameras. Ikibabaje ni uko abantu benshi haba mu mashuri haba mu ngo zacu abahe abantu bagerageza kugaragaza neza bari imbere y'amakamera bari imbere y'amafoto. And when they are before other people, iyo turi imbere y'abandi bantu nibwo usanga abantu bagaragaza ubugwaneza. When we have a guest in our homes, twaba dufite abashyitsi hano mu nzu. Or when other people are watching us. Abandi bantu baba bari ku cyangwa bari kukureba akari kugaragaza ineza. But when you are home, ariko iyo uri mu rugo iwawe, in your secret place, hahandi mu mwanya wawe wibanga, with your own people, uri kumwe n'abantu bawe bwite bawe, then now you show who really you are. Aho niho ugaragaza neza uwo uriwe. Where nobody else from outside will judge you. Aho nta bashyitsi bari bugucira imanza. Many times we see people outsidely, they look really so nice. Kind words, encouragement, smile. But at home, they are like rolling lions. Akenshi dukunze kubona abantu hanze ukabona araseka, ukabona ni marayika, aravuga neza n'amagambo meza. Ariko yabageziwe agahinduka nk'intari tontoma. So this is how really we manipulate the kindness. Uko niko abantu bajya bamanipira ijambo ry'ubugwaneza. But what I'm talking to you tonight, I'm telling you to be kind in every situation. Ubu none icyo tugiye kuganira namwe kuri uyu mugoroba ni kugwa neza ukagaragaza neza muri situation ariyo yose na ahantu urahariho hose. Be it at home when you are with your family, yaba mu rugo mu muryango wawe uri kumwe n'abawe, be among your colleagues that you are used to, waba uri kumwe n'abagenzi bawe mumenyeranye, you show kindness. Bereke ubugwaneza. Before I dive into that, I want to tell you some of the things which suck our kindness. Mbere yuko ninjira mu bugwaneza cyane ngiye kubereka ibintu bijya bidukamura mu bugwaneza. Many people tend to lose kindness when they have conflicting ideas with their spouse. Abantu benshi batakaza ubwo bugwaneza niyo neza iyo bafitanye ibibazo hagati y'umugore n'umugabo hagati y'abashakanye. When she has an idea and I have my own idea and those ideas do not match. In most of the time we tend to convince each other and we use huge words to try to convince the other person that we are right. Akenshi hagati y'umugore n'umugabo iyo afite ibitekerezo igitekerezo cye nanjye mfite icyanjye, akenshi usanga umwe ashaka kwemeza undi, noneho ugasanga niba tutari guhuza ugasanga umwe muri twe arabwira undi amagambo mabi yo kumukomeretsa kugira ngo amukonvinke. But in this situation as well,
we should learn to be kind. Ariko no muri situation ya makonfere nkayo ngayo tari kumvikana n'uwo mwashakanye tu ni byiza kwiga kugwa neza no kuvuga neza muri icyo gihe kimeze gutyo. People also lose kindness when children are out of control. Ababyeyi nanone bakunda gutakaza ya neza yabo no kugwa neza iyo abana babo bari kubabuza amahoro. Imagine you have a kid at home, you want them to be quiet so that you can concentrate. Instead of being quiet, they are running up and down, breaking stuff and so on. You can lose your concentration and really show how bad you are. Tekereza cya gihe uri mu rugo ushaka kw'abana baceceka ariko bagasakuza ugasanga bari muri ibi bari muri ibi bari kuvuza induru akenshi utakaza controle warangiza ukavuga nabo ukabere kuwuriwe. Or you have a kid who maybe a teenager who wanted to have his freedom and you tell to him or her to do something, instead of doing that the child decided to do other thing else. Cyangwa se ukaba ufite umwana w'urubyiruko, abana b'urubyiruko cyane cyane nibo bateza ibibazo ababyeyi, akaba ashaka gukora ubuzima bw'uko abyumva n'uko abishaka, ukamubuza akanga, ukamubuza akanga, icyo gihe ugasanga ubugwaneza kuri wowe no kumubwiza neza birakunaniye, ahubwo ukamubwira ibindi kuko ibyo uri kumubwira si byo ashaka gukora, ahubwo arashaka kwikorera ibindi. Ibyo nabyo bikumaramo ubugwaneza muri wowe. Especially this comes to men and also for women as well. Ibyo bikunda kuba cyane ku bagabo ariko no ku bagore bibaho. When we have finance issues at home. Kubagabo iki kintu gikunda kuba ariko no ku bagore kiraba igihe hari amafaranga make, hari ibibazo by'amafaranga mu rugo. When you don't see how you pay the bill, when you have a really unmet needs, when you have a debt to pay and you don't know where to find money, sometimes our head think a lot and the kindness jump out of us. If someone tells us something, we immediately respond with ugly words because we need to be alone inside ourselves. Muri cya gihe ubona amafakture ari menshi yo kwishyura, wabuze icyo wishyura inzu, wabuze icyo amadeni ari menshi, akenshi umugabo akunda kuvuga nabi n'iyo neza igatakara muri we. And also we tend also to have or to miss or to lack kindness when there are issues in our family, when other people are interfering in our relationship as a family. Nanone hari igihe ineza ibura iyo abantu bashatse kwinjirira nk'umugore n'umugabo cyangwa se abaturanyi, ugasanga bagiye kwinjira mu buzima bwanyu bashaka nko kubatanya, akenshi icyo gihe neza nanone irabura. Another sucker of kindness is pressure. When you have pressure at work, when they ask you reports and you don't have a time to do that, you tend to be unkind among people who are around you because maybe you wanted to concentrate or you don't see that you will make it, so the kindness jump out of you. Ikindi kintu kijya gica kikamara neza mu bantu ni igihe umuntu ari gukorera kuri pression cyangwa se afite ibintu bimuhangayikishije byinshi nko mu kazi, bakubwira ngo duhize raporo, dukeneye ibi, dukeneye ibi, ugasanga ukeneye umwanya munini wo kwikonsantara kugira ngo utekereze ariko ukabona nturi kubona. Ibyo nabyo bitakaza ineza yo mu mutima. Some of the factors which can come and suck out your kindness. Ibyo ni bimwe mu bintu bibaho, si byose, ni bimwe mu bintu bibaho bikadukamuramo ineza yacu. And when people approach you, they find you dry. None abantu bakwegera bakumva urumagaye. Dryness means you respond to them with really very rude words. Uko kumagara ni kwa kundi umuntu akwegera ukamusubizanya amagambo mabi. You don't want really to interact with the person. Ukumva ntushaka kuvugana nabo neza. You want to be alone. Ukumva urashaka kuba wenyine. You push them. Ukanigizayo ngo nibagende. In other words, you lack kindness.
muyandi magambo nta neza ugira nturi umugwaneza. But the Bible it tells us that we need to be kind in all situations. Ariko Bibiliya itubwira ko tugomba kuba abagwaneza muri situation zose mu bihe byose by'ubuzima ducamo. Let's take this verse as a guide to our discussion. Ephesians chapter 4 verse 32. Be kind and compassionate to one another, forgiving each other, just as Christ God forgave you. Abefeso 4:32, mugirirane neza, mugirirane imbabazi, mubabarirane ibyaha nkuko Imana yabababariye muri Kristo. Amen. This word tells us that whatever the circumstance, we have to remember that have been forgiven and be kind and show compassion toward the people around us. Ijambo riratubwira ko uko byaba iri kose kuko Kristo natwe yatubabariye, natwe tugomba kwerekana ubugwaneza n'ineza ku bandi badukikije. When Jesus was here on earth, among his teachings, he mainly he focused on being kind. Yes, ari hano ku isi inyigisho nyamukuru ikintu yasabaga abantu ni ukugira ubugwaneza ku bandi. And he didn't even focus on being kind towards our friends. Kandi ntiyigeze avuga ngo mube abagwaneza mwereke ineza inshuti zanyu gusa. He said, but love your enemies. Yaranavuze ngo mukunda abanzi banyu. And do good and lend, expecting nothing in return. Kandi mubakorere ibyiza mudategereje ko bazabishyura. And your reward will be great. Noneho ngo ibihembo byanyu bizaba byinshi. This means that when you are kind, when you show kindness to an kind person, your reward are great in heaven. Ibi bigaragaza ko iyo ugiriye neza ku muntu utari umugwaneza, ibihembo byawe ni byinshi cyane mu bwami bwo mu ijuru. And they will be the sons of the highest. Kandi ngo uzaba umwana w'isumba byose. For he is kind to the ungrateful and the evil. Kuko agirira neza abadashima n'ababi. Yes. It's like reminding us that we have to be like our heavenly Father. Ni ihano kutwibutsa ngo tumere nka data wo mwijuru. We have to imitate him in everything that we do. Birakwiye ko tumwigana mu byo dukora byose. When we read the Bible again, especially in John, you know that John has been an apostle of love. First epistle of John chapter 3 verse 18, we read this: little children, let not love in word or talk, but in deeds and in truth. Yohana wa mbere ibice bitatu umurongo wa 18 haranditse ngo bana bato, twe gukundana urumamo mu magambo cyangwa ku rurimi, ahubwo dukundane mu byo dukora no mu byo. This word emphasizes that the words of kindness should not be the words which come from only your mouth, but should come from within your heart. Iri jambo rirashaka kuvuga ko ineza yacu ntabwo igomba kuba ku rurimi gusa, ntabwo igomba kuba mu magambo meza gusa yo ku rurimi, ahubwo igomba kuba iturutse ibwina mu mutima, indani mu mutima. In other words, kindness is an attitude of heart. Mu yandi magambo, ineza cyangwa se kugwa neza na attitude y'umutima cyangwa se n'ikintu kigaragaza mu mutima imbere ukuri. I know people, especially those who serve many clients, they can come to you, oh dear, how are you, how is everything, are you okay, and so on. And when they go behind the curtain, say, there is a very bad person, they, oh, he doesn't listen, they start cursing you. Cyane cyane nk'abantu bakora mu bantu benshi, hariho nk'umuntu ushobora kugenda akavuga ati nshuti umeze neza, umeze ute, ndabona usa neza, ariko yagera hirya inyuma y'irido akakuvuma akavuga ati hariya hari umuntu mpabonye aragatsindwa, ni mubi, ni ibintu nk'ibyo. So those are what the Bible tells us not to do. Ibyo nibyo Bibiliya itubuza gukora. Our kindness, our love should not be in word or talk,
it should come from within. It should be indeed and the truth. Ineza yacu ntabwo igomba kuba ku rurimi gusa mu magambo, igomba kuba iturutse indani mu mutima, kandi ikaba ari iy'ukuri atari ku rurimi gusa no mu magambo. I'm wanting to tell you four truths about kindness. Ngiye kubabwira ibintu bine byerekeranye no kugira neza. Kindness equals holiness. Ineza ihwanye no kwera. This means that if you want to know how holy you are, determine how kind you are. Niba ushaka kumenya uko wezwa n'urugero rwawe rwo kwezwa imbere y'Imana, reba uburyo cyuri umugwaneza imbere y'abandi bantu. See how people tell you how kind you are toward them. Ushobora no kureba n'uburyo abantu bakubwira ukuntu uri umugwaneza imbere yabo. And don't go to people who do not know you much, because those guys, when we are before them, we tend to be so nice and so kind. Kandi ntujye kuri ba bantu mutamenyeranye, kuko abantu mutamenyeranye iyo bari imbere ugerageza kubereka ko uri mwiza, ko uri marayika, ko nta kibi nyine bakabona uri marayika nawe. See in your home, reba mu rugo iwawaho, when you discuss with your wife, iyo uri kuganira n'umugore wawe, what your husband tells you, ibyo umugabo wawe akubwira, what your children tell you, ibyo abana bawe bari bukubwira, what your brothers and sisters tell you, abashiki bawe n'abasaza bawe n'abarumuna bawe byo bari bukubwire, that will determine the level of your holiness. Ibyo birakubwira ikigero cyo kwezwa kwawe imbere y'Imana kugaragara. If they tell you that you are rude, niba kubwira ngo rekuri umuntu mubi, take it seriously, ubifate nk'aho ari ukuri nyine bikomeye. And then work, ntubagishe impaka ahubwo ugire icyo ukora. Work towards the holiness, or work toward being kind. Ibintu ni bibiri, ukore ku kwera kwawe cyangwa ukore ku kugwa neza kwawe imbere y'abantu. The second truth about kindness is that kindness and mercy are among the eight beatitudes that Jesus highlighted in Matthew chapter 5. Icya kabiri, indi ntambwe ya kabiri, ineza iri muri bimwe bihesha cyangwa mu bintu munani bihesha umuntu guhirwa imbere y'Imana, tubona muri Matayo ibice bitanu. When we talk about beatitude, iyo tuvuga ibintu bihesha guhirwa, it means it's something, when you have it, you have something of value. Ibyo bintu bihesha umuntu guhirwa imbere y'Imana, iyo ubifite, uba ufite ibintu by'agaciro. Meaning that when you miss that, you are missing something important. Iyo kandi ubibuze, ubuze ibintu by'ingenzi mu buzima. Remember what Jesus said? He said, blessed are the merciful, because they shall obtain mercy. That's in Matthew chapter 5, verse 7. Mwibuke ibyo Yesu yavuze ngo hahirwa abagirira abandi neza, kuko nabo bazayigirirwa. Ibyo biri muri Matayo ibice bitanu umurongo wa karindwi. So kindness is one of the things that God want to see among his people. Ineza cyangwa se kugira neza ni kimwe kiri mu bintu biri kuri level yo hejuru Imana ishaka kubona mu bantu bayo. So the third truth about kindness is that kindness is a sign that someone is led by the Holy Spirit. Icya gatatu muri ibi bimenyetso bine navuze biranga kugira neza, ineza ni ikimenyetso cy'uko umuntu ayobowe n'umwuka wera. When we read in Colossians chapter 5, verse 22 and 23, we read the fruit of the Spirit. Iyo dusomye mu Bagalatiya 5:23, dusomamo imbuto z'umwuka wera. We say that, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such things there is no law. Yes, Abagalatiya 5,
Abagalatiya ibice bitanu umurongo wa makumyabiri na kabiri kugeza ku wa makumyabiri na gatatu haranditse ngo ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo n'ibyishimo ni amahoro no kwihangana no kugira neza n'ingeso nziza no gukiranuka no kugwa neza no kwirinda ibimeze bityo nta mategeko abihana. Actually, when you look on these whole qualities that you are reading here, love, joy, peace, patience, goodness, and so on, you can summarize them in one word, kindness. Mu by'ukuri iyo usomye amagambo yo kwera imbuto ari muri aba bagaratsi ibice bitanu avuga urukundo, umunezero, amahoro, kwihangana, ineza, ibyiza, ubudahemuka, ubwitonzi, kwifata, ibyo byose wabishyira mu ijambo rimwe ryo kugwa neza. When you are kind, you have a love toward other people. When you are kind, you show joy to other people. Iyo uri umugwaneza werekana umunezero ku bandi bantu. And when you are kind, you live peacefully with other people. And you give peace to other people. Iyo uri umugwaneza ubana n'abandi amahoro kandi nawe ukabahesha amahoro. And when you are kind, you are patient with those who mistreat you. Kandi iyo uri umugwaneza ugira kwa kwihangana kuri ba bantu bose bakugerageza cyangwa bagufata nabi. When you are kind, you exercise self control. Iyo uri umugwaneza urimenya umenya kwitsinda. And when you are kind, you become faithful. Kandi iyo uri umugwaneza uhinduka umwizerwa. You see, kindness is like a common denominator for all of these fruit of the Holy Spirit. Navuga ngo kugwa neza ni nk'ikita rusange, ni nk'ikintu gihuza muri rusange izi mbuto zose z'umwuka wera. When we become kind, igihe uzahinduka umugwa neza, you will start bearing the fruit of the Holy Spirit without even making a lot of effort. Uzatangira kwera imbuto z'umwuka utiriwe ushyiraho n'imbaraga nyinshi. That's why I said kindness is a sign that you are led by the Holy Spirit. Niyo mpamvu navuze ngo ubugwaneza ni ikimenyetso kigaragaza kuyoborwa n'umwuka wera. If someone tells you I'm filled with the Holy Spirit but do not show kindness, you have to put the question mark. Umuntu nakubwira ngo ni umunyamwuka ariko akaba nta neza iba muri we, uzashyireho akabazo kuri ubwo bunyamwuka bwiwe. The call to kindness has no boundary and it is timeless. That's number four of the qualities of the kindness. Kugira neza rero nta mbibi bigira kandi nta n'igihe bigira, ni iby'igihe cyose, ni iby'ahantu hose. And it is for all people. Kandi ku bantu bose. Jesus gave us a good example of being kind. Yesu yaduhaye urugero rwo kuba umuntu w'umugwaneza. In Luke chapter 10, verse 30 to 33. Muri Luka ibice 10, umurongo wa 33 kugeza kwa 33. Jesus tells us a story of a man who was leaving Jerusalem, who went down from Jerusalem to Jericho. Yesu harimo inkuru za Yesu atubwira umuntu wajyaga i Yeriko. And when he was on his way, he met or he fell in the hands of robbers. Mu gihe yari ari kujya i Yeriko agwa mu gico cy'abambuzi. And Jesus is now telling us the story of how and they beat him, they took everything that he had, they left him nearly dead on the street. Ijambo ry'Imana ritubwira ko ngo bamukubise abo bambuzi bakenda kumwica ngo barangije bamusiga aryamye aho ngaho hafi y'umuhanda. And by chance, ariko kubw'amahirwe, a priest passed by. Umupadiri arahaca. And when he passed there, igihe yari aciye aho ngaho iruhande rwe, he didn't even bother. He looked, he found the person who was on the street, said back, I'm in a hurry, I have to go. Aramwitegereza aramureba ati umva ndi kwihuta ndagomba kugenda. A Levite came and spot and saw him
and he didn't do anything. He passed aside and he went. Umurewi nawe araza aramubona haryamye ariko ngo akikira inzira arigendera. But a Samaritan came. Ariko ngo umusamariya araza. He took him aramufata and he had a compassion on that person who was bleeding. Amugirira ikigongwe uwo muntu uri kuva amaraso. He bandaged his wounds. Ngo apfuka inguma ze. He poured an oil and wine on his wounds. Asuka amavuta na vino ku nguma ze. And he put him on his own animal. Ngo arangiza amwicaza ku ndogobe ye. And he brought him to an inn and took care of him until he would come. Arangiza mushyira ahantu yagombaga kwitabwaho kugeza igihe azagarukira. And this shows kindness. Ibi bigaragaza ineza n'ubugwaneza. This was an example that Jesus gave to show how kindness is timeless. Ikingiki ni ukwerekana Yesu ashaka kutwereka ukuntu ubugwaneza butagira igihe. And is also boundless. Kandi butagira imipaka. Meaning a Samaritan and a Jew were people who were not really communicating or living together. Mu byukuri umusamariya n'umuyuda bari abantu batari bafite aho bahuriye na gato. They were not allowed to share. Nta nubwo bari bemerewe gusangira ibintu. But this Samaritan had compassion, had kindness towards that person who was on the street. Ariko uyu musamariya amugirira impuhwe, amugirira ikigongo kuko yarabonye ari kuva amaraso ku nzira. And he took care of the person. Arangije amwitaho. And he go and Jesus asked the people the question, now who was a friend of that person? Yes, arangije arababaza ngo mugenzi w'uwo muntu cyangwa wagiriye neza uwo muntu ninde. In other words, who has been kind among those Levite and the scribe and so on? Who has been really nice toward the person? Mu yandi magambo, ninde wagaragaje ubugwaneza, ninde wagiriye neza uwo muntu hagati y'umutambyi n'umurewi n'uwo mu musamariya? Ninde wagiriye neza uwo muntu? Ninde wamugaragarije ubugwaneza? Definitely the Samaritan was the one who had been kind to me. Mu byukuri umusamariya niwe wari wagize neza kuri uwo muntu. And also Jesus told the people, go and do the same as well. Hanyuma Yesu abwira abantu ngo mugende namwe mukore ibintu nk'ibyo. We as a church, we as Christians, we are asked to help or to be kind towards people who are struggling with addiction. Twebwe nk'itorero n'abantu b'Imana nitwe twari dukwiye kugaragariza urukundo bari abantu bari mu biyobyabwenge. We are required to be kind towards people who are under the oppression of depression. Nitwebwe twari dukwiriye gufasha ba bantu baheranwe n'agahinda bababaye. We should also show compassion and mercy to people who have identity confusion. Nitwe twari dukwiye kugirira ikigongwe tukereka ineza ba bantu batazi niyo bavuka niyo baturuka. We should also be kind towards people that we don't share the same theology line of belief. Nukuvuga ngo twari dukwiye no kwereka ineza ba bantu tutizera kimwe. We should also be kind towards people that we don't share race. Na ba bantu mudahuje ubwoko urukwiye kubereka ineza. Briefly, we should also be kind towards people who hurt. Mu yandi magambo twari dukwiye kwereka ineza abantu bababaye bafite imitima ikomeretse buzuye ibikomere mu mitima yabo bakeneye ineza yawe. Unfortunately, what we do when we see people in this situation, the first thing we do in our mind is to judge the person. Ariko ikibabaje ni uko aba bantu bose bamerewe gutya, aba abitwa ngo ni abakristo. Iyo tubarebye, ikintu cya mbere dukora ni ukubacira urubanza. To the fourth point that I've mentioned about kindness, allow me to add two more. Mwivuga ku neza, mu nkundire nongereho ibindi bintu bibiri. Kindness is a core mission for evangelism. Ineza ni ingenzi mu kubaka mu ivugabutumwa. We need to show, actually that's we have it to do. I have mentioned it before as evangelist.
mu byukuri ineza ni ikintu twagakwiye kugira nk'abavuga butumwa. Remember what Jesus said in Matthew chapter 9:36. Nibuka ibyo Yesu yavuze muri Matayo ibice 9 umurongo wa 36. He said when he saw the crowd he was moved with compassion. Igihe ya ngo yarebye abantu ari benshi ngo yumvishe abagiriye ikigongwe. For because they were harassed and helpless like a sheep without shepherd. Bamuteye impuhwe ngo kuko yabonaga ari nka nk'intama nyinshi zidafite umwungeri aho zijugunywe. And then he said to the disciples, the harvest is plentiful, but the workers are fewer. Nuko nibwo yahise abwira abigishwa be ngo aba ibisarurwa ni byinshi ariko abasaruzi ni bake. Pray so that the master can send the laborers in his field. Ngo nuko musenge kugira ngo nyiri bisarurwa yohereze abasaruzi mu murima we. In other words, if we are engaged in this work of evangelism, we have to go there seeing people as sheep which need shepherd. Mu yandi magambo, ineza muri uyu murimo wivuga butumwa igusaba kureba n'abantu impuhwe nk'intama zikeneye umwungeri. You should not start evangelism, you should not start a church saying that, oh, you know what, I will have the money if they bring their teeth and I will be rich. Ntabwo abantu bari bakwiye gutangira umurimo w'Imana bashinga amatorero bagira gute bavuga ngo urabizi nishinga itorero nzabona amafaranga nzagira gutya nzagira gutya nzashira. As a kind of business among people. Nta hari business mu bantu. But you should have the same heart like the one which was in Jesus. Ariko umuntu wagakwiye gukora iyo mirimo yagakwiye kugira umutima nk'uwari muri Kristo Yesu. Because when he saw the crowd, he saw them as the sheep without shepherd, and he was moved with compassion. Kwa kigira abonaga abantu we yababonaga nk'intama zidafite umwungeri zimukeneye none ngo abagirira impuhwe yumva abagiriye ikigongwe. And I told to his disciples and he said, you know what, the harvest is plentiful. Niko kubwira abigishwa be ngo murabizi ngo ibisarurwa ni byinshi. But the workers are few. Ariko abasaruzi ni bake cyane. So pray the master to bring the workers in his field. Nuko ngo dusenge dusabe nyiri bisarurwa nyiri umurima yohereza abasaruzi yohereza abakozi. The last point about kindness is that kindness is core to building safe and enjoyable family. No iyindi ya nyuma ya gatano nuko ineza ni ishingiro ryo kubaka umuryango ukomeye. If we see families which are destroyed each and every day, it's because kindness is missing in the family. Iyo turi kubona umuryango uri gusenyagurika buri munsi hirya no hino nuko ineza yarabuze mu miryango yacu. Many times when you discuss, for example, with divorcing a couple, they tell you, and you ask them, do you really like that, or do you really love the person you wanted to divorce? They will tell, yes, I love him, but he's not kind to me. Yeah, he mistreats me, he beat me, he's harsh, he doesn't care. Akenshi uzasanga nubaza umuntu kandi abantu bari kudivorsa ariko ukabaza umwe muri we ukabaza umudamu ese mu by'ukuri ukunda uyu mugabo wawe azavuga ngo yes ndamukunda ariko sinshobora kubana nawe kubera ko ntabwo ari umugwaneza nta neza agira avuga nabi arankubita ntanyitaho ibintu nk'ibyo. Let me go to some of the things that you should do in a family. You can say, oh, but what can I do to show kindness to in my family? Reka noneho tujye mu muryango turebe ikintu ushobora gukora kugira ngo werekane neza mu by'ukuri mu muryango wawe. Smile to your spouse often. Sekera mugenzi wawe kenshi. Even though you don't feel it. Niyo waba utabyiyumvamo. But show that you are there and you are happy to see her or to see him around you. Ariko gerageza kumwereka nibuze ko wishimiye ko ari aho ngaho ahari umwereke ko umwishimiye.
And also compliment your spouse at least once a day. Shimira uwo mwashakanye nibuze umushimire inshuro imwe ku munsi. Find at least one thing during the day, say, oh, you know, honey, this thing really, you did well. You cooked for us. Thank you so much. The food was so delicious. That's an example. Nibuze shaka ikintu kimwe ku munsi wajya ushimira uwo mwashakanye. Niba ari umugabo ashimira umugore wadutekeye neza, uteka neza. Niba ari umugore ashimira umugabo udukorera, ushake nibuze ikintu kimwe ku munsi wamushimira, kimwereka ineza. Appreciate the person. Shimira mugenzi wawe. Because in many cases we don't recognize the effort that our partners make to make us happy or to make our life going on. Inshuro nyinshi twebwe abana b'abantu ntabwo twita ku byiza bagenzi bacu bakoze kugira ngo badushimishe. You may be a wife staying home and your husband go to find bread outside, and when he comes maybe without bringing so much, you complain. Ushobora kuba uri nk'umugore mu rugo, umugabo wajya hanze gushakisha umugati wo gutunga urugo, wenda yaba atazanye ikintu kinini gifatika, ugasanga umubwiye nabi. You should at least recognize that he made that effort of going out and say thank you so much. Wari ukwiye nibuze kwishimira ko yabashije kujya hanze akazana nibuze akantu gatoya akunga ko kamushimira uti wakoze cyane nshuti mukuru. If it were you, we could not make it today. Iyataba wowe sinzi ko twari kubaho uyu munsi. The same for a woman. Nicyo kimwe no ku mugore. The women stay home, not only stay home, but they can do many things at home. They can cook, they can take care of the children, they can do many other activities. But many times when men come at home, what they see is something which is missing. That's the priority. What is missing in these things? And that becomes number one subject of discussion. Kubagabo naho usanga abagore bagira ibintu byinshi bakora, guteka, kwita ku bana, isuku, ibyaha n'ibyaha, ariko umugabo akenshi abagabo iyo batashye ikintu cya mbere areba ni ukureba amakosa, ni ukureba icyabuze, ugasanga niyibaye ikintu cya mbere cyo kuvugwaho aho kugira ngo yitegereze ibyo byiza umugore aba yakoze mu rugo. Ugasanga araje ati urabizi ntabwo mwogeje lavabo yuzuye ibintu. Why this knife is here on this floor? Kubera iki cyuma kiri hano hasi. But he doesn't see that the food is already prepared on the floor. Ariko ntabone ko ibyo kurya bamuteguriye byiza bikomeye. That's why I say find at least one compliment and say it to your wife or to your husband every day. Niyo mpamvu navuze nibuze ushakisha ikintu kimwe gusa washimira umugore wawe cyangwa washimira umugabo wawe, nibuze kimwe gusa ku munsi yakoze neza. Also something which is almost similar to this, do at least one good thing to your spouse every single day. One good thing. Ni kimwe nuko nawe ujye ugerageza nibuze gukora ikintu kimwe gusa ku munsi cyiza cyashimisha mugenzi wawe, umugabo wawe cyangwa umugore wawe. Another thing is also to remind your spouse what he does good to you and you appreciate it. Ikindi ni ukwibutsa uwo mwashakanye, umugore wawe, umugabo wawe, icyiza yagukoreye ukakimwibutsa kandi ukimushimira. If you can do it, even write somewhere good thing that your spouse has done for that day in a diary. Ushobora no kubikora niyo utabivuga ukabyandika, ukandika uti umugore wanjye, umugabo wanjye yankoreye iki cyiza, iki cyiza, niyo umwandikiye nawe arishima akantu nkako. Briefly, we have to learn kindness is not something that you acquire in one day, it's something that you learn, you practice. Mu by'ukuri kugira neza ikindi nawe babwiraho nuko si ikintu wiga ko kanya uhitunguturaho, bigenda gahoro gahoro, ni nk'urugendo. Take kindness and forgiveness as one component. Ufate
kugira neza no kubabarira nk'ahari ibintu bifatanye gutya. Have to go together for you to succeed. Ni ibintu bigomba kubana bikagendana kugira ngo ubashe gutsinda muri uru rugendo. Because when you judge a lot, you are not, you don't show kindness. Kubera ko nanone iyo ucimanza cyane ntabwo ugaragaza ineza. You have to take a step of forgiving, another step of showing kindness. Ugomba gufata ugomba gutera intambwe imwe yo kubabarira igakurikirwa niyo kwerekana neza kugira ngo ubashe gutsinda. And I can guarantee you, when you show kindness, you will receive kindness. Ndakubwiza ukuri ko niwerekane neza uzasarura neza. And let me remind you that kindness is a sincere and voluntary use of one's time, talent, kind words, and resources to make a life of others better. Reka nongere nkwibutse ko kugira neza ineza ni ugukoresha ukuri kutaryarya n'ubushake mu gihe ukoresha umwanya wawe, impano yawe, amagambo meza n'ubutunzi bwawe kugira ngo werekane impuhwe, ukora ibikorwa by'urukundo kugira ngo unezeze abandi. That's kindness. Iyo uko niko kugira neza. And I'm really challenging you to try since now. Mu byukuri ndakwingingira kugerageza uhereye uyu munsi wa none. Ask your spouse. Baza umugabo wawe cyangwa umugore wawe. How kind do you find it? Ni gute ubona ineza yanjye kuri wowe? Ask your children. Baza abana bawe. Ask your siblings. Ubaze abo muvukana. Do you find me really kind towards you? Mubona ndi umugwaneza kuri mwe. Whatever they will tell you, take it serious. Icyo bakubwira uzagifate nk'aho. Because those are the people who see you all the time. Kuko abo ni abantu bakwegereye bakubona buri munsi. And when they tell you something, start really working on it. It is like a journey. Kandi niba icyo utangire noneho ineza yawe ikoreho kuko ni nk'urugendo. And start also to tweak what to change how and what you say things. Ikindi kandi utangire uhindure imivugire yawe, uhindure uburyo wavugaga. If you were criticizing, start now affirming, praising. Niba wakundaga gukritika cyane uvuga amagambo mabi, none utangire kubwira abantu amagambo meza. If you always were there maybe to say joking in a negative way, start now joking in a saying positive stuff. Niba wakundaga ku jokinga n'abantu cyangwa uvuga amagambo yo gutebya ariko mabi, ubabaza abandi ayo magambo uvuga ukabona arabababaza, hindura utangire ujye ubaturaho amagambo meza, ujye uvuga amagambo meza. There are really people who many times they don't mean bad, but when they pronounce stuff, they say that they are joking, but in joking they joke with bad jokes. Hari abantu mu byukuri bavuga ngo bari gukina bagukinisha amagambo, ariko mu byukuri amagambo yabo akaba ababaza. They say negatively about other people. Ugasanga baravuga amagambo mabi ku bandi. And they say that they are joking. They are laughing. Barangiza ngo turi guseka ngo nikiniraga. That's a bad joke. Ayo ni imikino mibi. Those kind of words do not show kindness. Ayo magambo mabi ntabwo yerekana neza. Because by joking like that, you wound your colleague or your friend. Kuko gukinisha ayo magambo mabi a bless abandi, uri kubakomeretsa mu mitima nta neza irimo. I would rather joke by telling good things that the people do. Nahitamo kujokinga nabo cyangwa gukina nabo cyangwa kubakinisha mu magambo, ariko mbabwira amagambo meza atari amagambo yo. Change the way you say things from negative to positive, you will start also receiving the same thing. Ikindi nkubwire nuko nuhindura amagambo yawe ugatangira kuvuga ugatangira kwatura abandi amagambo meza cyangwa se kubabwira amagambo meza y'ubugwaneza, nawe niyo bazagusubiza. Another thing which is not minor is to shut up when necessary. Ikindi kintu kigaragara ko nk'aho ari gitoya ni ukwicecekera mu gihe bibaye ngombwa. Many times we meet people, they challenge us, they tell us bad words, and our immediate reaction is to respond.
akenshi duhura n'abantu yakubwira amagambo mabi ukumva ikintu kije muri wowe cya mbere ni uguhita umusubiza and by and you responded to the same frequency that he has really wounded you and you wound back kandi akenshi ushaka kumusubiza ukurikije uburemere bw'igikomera gukomerekeje ukavuga uti umuntu nkomerekeje gutya nanjye reka musubize bihwanye n'ibyo mbabajemo kamusubize if you want to be kind niba ushaka kumugwa neza in that situation better you shut up muri situation nk'iyo icyakuberekiza jya wicecekera and show it to God ubyereke imana God will take care of the situation imana izajya kwishyurira kandi uzabona inyungu z'ibyo wabibye let me remind you let me repeat it again as I close kandi kasubiremo mu gihe ngiye kufuza kindness is the sincere and a voluntary use of one's time use your time to be kind to people kugaragaza ubugwaneza no gufata igihe cyawe ukagikoresha ku bantu use your talent to show kindness to people. Koresha impano zawe kwerekana abantu ineza. If you are good in writing, in drawing, you can draw nice pictures. Niba uzi gushushanya, kwandika neza, ushobora kubashushanyirizwa n'abandikira. And people will be happy to see how you took your time, use your talents to express love towards them. Abantu bazanezezwa no kubona ukuntu wafashe igihe cyawe ukabandikira ukababwira urukundo rwawe kuri bo and mostly use your words ariko cyane cyane koresha amagambo yawe mu kwerekana neza God bless you Imana ibahe umugisha let's pray so that God can really shape us reka twongere dusenge kugira ngo uwiteka dutunganye so that the Holy Spirit can illuminate our minds and show us how we can be kind towards other people kugira ngo umwuka wera abashe kutumurikira twereke ko dukwiye kuba bagwa neza ku bandi bantu and if you find an area where you need to improve pray for that and take a decision and move forward the Holy Spirit will strengthen you kandi niba haraho wabonye ko ukeneye gukoraho usaba umwuka wera kugira ngo guhe imbaraga agushoboze amen amen Heavenly Father, I pray for this person. I know that this person is struggling with this kindness. This person has been told many times that his kindness is on a lower level. But now I pray for this person so that you can change them. Lord, touch the heart. Ukore ku mutima we touch the mouth ukore ku munwa we touch the intellect ukore ku bwenge bwe renew the mind Lord uhindura ibitekerezo bye so that this person becomes new kugira ngo uyu muntu abashe guhinduka icyaremwe gishya in the name of Jesus ni izina rya Yesu we proclaim change in the lives of families and children husband and wife twatuye guhinduka mu miryango kubagabo kubagore no kubana let kindness be abundant in our home reka ineza yawe ibe nyinshi mu miryango mana let wherever we go in our workplace they see the fruit of kindness reka aho tujya hose aho dukorera babone imbuto zo kugira neza Holy Spirit mwuka wera help us to be kind dufashe kuba bagwa neza in the name of Jesus mu izina rya Yesu no dusenze amen, amen.